Aha, reka ntangire nsuhuza umuntu wese ukurikiye YouTube channel ya Parike Patrick. Ni byiza cyane, arishimiwe ni ukuri. Niba yumva ko hari icyo bimufasha, reka nini. Uwo bitagize icyo bifasha ubwo urumva ntabwo ntabwo nawe abyishimiye. So reka aho ne kuhatinda. Hari ibibazo abantu bagiye bambaza ku giti cyabo, hari ababimbajije kuri WhatsApp number, hari ababimbajije inbox. Ngira ngo ngarukeho wenda mbisubize. Icya mbere arambajije ati sibanga, hari uwambajije ati sibanga ryo kumenya gucuranga gitari ni irihe? Ibanga ryo kumenya gucuranga gitari cya mbere ni ukubikunda. Kubikunda. Icya kabiri ni ukuyigira. Iyo ukunda ikintu uburyo urakigira kikaba hafi yawe. Icya gatatu ni ukudacika intege. Kubera ko ibintu byose wakora iyo ugeze aho ugaparika ucika intege. Iyo ucitse intege rero usubira inyuma. Iyo usubiye inyuma ntabwo ugera kuri gahunda cyangwa kuri objectif wari warapanze wowe ku giti cyawe. So nkavuga nti rero igihe cyose uzaba utacitse intege uzagera ku cyo ushaka. Igihe cyose uzaba wakoze ikintu ugikunze ugifite hafi yawe kandi ugira na gahunda, ukavuga uti ku munsi ngomba gukora isaha wenda niba ariyo mbonera umwanya saa moya kugeza saa mbiri. Kuko ubu ngubu abantu benshi tugera mu rugo kare, ntiwavuga ngo akazi karagutwaye rwose karagufashe ni gakeya, kereka wenda abakora amajoro nabo babaho. Ariko ahanini abakora ibintu bisanzwe saa moya baba bageze mu rugo, ufashe isaha ya saa moya kugeza saa mbiri uri kuruhuka mbere yo kugira ikindi kintu ukora, ntabwo byakwicira gahunda yawe. Ukavuga uti iyi saha ni iyo kurepeta kuri gitari. Ibyo ngarutseho rero ndumva ari ibintu byagufasha kugira aho ugera. Ntawe uvuka abizi, twese dutangira gucuranga gitari, twese dufata imirya itavuga pe. Ntihazagire ugushuka ngo bwa mbere afata kuri gitari imirya yose yaravuze. Rwose ntihazagire ubigushuka, ibyo ndabikubwiye. Kandi ikindi kuvuka nyine nari mbikomojeho, nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi. Umwana avuka ari muto afite ibiro bike bikagenda biza akaba muremure akareshya ate akagira ibiro bingana gute. Na gitari ni kimwe ni kimwe. Iyo utangiye nyine hari ibyo ubushoboye, hari n'ibyo ubudashoboye. So ntabwo ibyo nabitindaho. Ikindi hari uwambajije ati se Pareke bivuga iki Patrick, nta amazina yawe. Icyo kintu ndagira ngo nkivugeho wenda nabwo nihuta. Pareke ni impine y'amazina yanjye. Nitwa Kwizera René Patrick cyangwa Patrick René Kwizera. Pareka. Pareke. Nkashyiraho eyo kujijisha cyangwa ukuntu numva byakavugitse. So ni ku izina ryanjye rimeze. Hanyuma Patrick yo ni izina mu mazina yanjye, buri muntu buri aba afite ukuntu ashobora gukunda izina rimwe cyangwa yose akayakunda, cyangwa yose akayakunda ariko hakaba iryo yishimira cyane. Kuko abantu benshi rero bakunda kumpamagara Patrick, Patrick, Parek ni impine y'amazina yanjye, Patrick ni izina abantu bakunze kumpamagara, bo nanjye nkumva ndaryishimiye. Nuko biza nuko byaje nuko YouTube channel yanjye nayitiriye, abambajije kuri icyo kintu ndumva nacyo ngisubije. Hari n'ibindi wenda byo mu buzima bwanjye bwite busanzwe ntakwirirwa nsubizaho cyane, ahubwo nkavuga nti reka twiyigire, reka dukomeze twiyigire, dufate isomo rya mbere kuri akorobare. Somo rya mbere kuri akorobare, nagiye mvuga ko hari indirimbo tutabasha gucuranga tutarabonye amanota yose. Nanashishikariza abantu bankurikira ko icyiza mbo cano yanjye igiye iriho ibintu byinshi, bimwe na bimwe nzanabikuraho kugira ngo wenda byeye kuba akavuyo. Icyiza ni uko wamenya ngo cano uyu muntu kuri about, ujya kuri about ukamenya ngo azibanda kuki, iki n'iki n'iki, noneho ukajya uvuga utese ibi bintu byose avuga yibanda kuko arabikora biriho. Noneho ukavuga uti niba ngiye kwita ku bya gitari, amasomo yose ya gitari bikaba byiza ko yakurikira. Hari nk'igihe umuntu ambaza ikintu numva navuze mu masomo yashize, nkamubwira ntariko byaba byiza usubiye inyuma ukareba neza birimo narabivuze, akagira ngo wenda ni ukumuvuna n'iki, ariko ndishobora ko biba birimo. Icyo gihe rero iyo ukurikiranye amasomo yose ku murongo biguha icyo ntekereza. Kuko njyewe mba ntekereza ngo icyo navuze bwa mbere nkitangira ndagihuriza he n'icyo ndi kuvuga ubu ngubu. Biba bigoye rero kuba wansubiza inyuma kandi numva narabivuze, ahubwo ikibazo wowe ari uko utaceka inzu utasubiyemo ngo urebe neza ese bimeze bite bikurikirana bite. Buriya ni indirimbo nkeya hafi y'ebyiri cyangwa eshatu zitarenze eshatu na prodinze kuri iyo cano yanjye zirimo amakorobare ataruka korobare
umuntu atazizi, atari uko akorubare wenda ari ibintu bikomeye cyane, ahubwo ari uko nanze kugira ngo ne kuvangira umuntu ugitangira ukishakisha, utarabona ngo wimuka gutya, ese uri gukora ayahe manota utaranamenya ibyo bintu. Kuko rero navugaga nti ngiye nabanza nkatangiza umuntu namara kuvuga nti wenda hashize amezi atanu atandatu abikora, ageze amaze kubimenya nkavuga nti reka noneho dukomeze tujye no kuri akorobare. Akorobare rero reka tuba ariyo noneho tuvuga uyu munsi. Akorobare ikintu, hari ibintu by'ibanze ugomba kumenya kuri akorobare. Akorobare ni iki? Ubundi kubara ni nka kwa kundi ufunga umuhanda. Iyo ufashe umuhanda ukubara ni ukuwufunga ugashyiramo ubwo ikintu gituma nta muntu wahanyura. Noneho rero no korobare ne akorobare ni uburyo bwo gufata amanota ariko ufashe imirya irenze ibiri, imirya irenze ibiri icyarimwe. Ni ukuvuga ngo uraza usanga muri akorobare dufata imirya itandatu itanu, se uru rutoki arirwo ariyo mirya rukunze gufata, hanyuma izindi ntoki nazo zigafata imirya itatu se ibiri se umwe se. Icyo ni cyo bita korobare, kubara gufata mbese imirya myinshi icyarimwe. Icyo ndumva nkirangije. Icyo ni ikintu cya mbere ukwiye kumenya kuri akorobare. Icya kabiri ukwiye kumenya kuri akorobare, ni akoro isaba ngo mu kaboko ushyiremo angere cyangwa imfuruka igororotse 90 rwose, hano aha ngaha mu rugingo, hano muri articulation igomba kuba irimo, muri joint igomba kuba irimo imfuruka ya 90, kuko iyo itarimo ntabwo ubasha. Ni ibintu bisaba kugira ngo ube washyizemo imfuruka ifatika kugira ngo ubone umwanya wo gufata imirya inavuge. Ikindi, hano imirya bisaba ngo ushyiremo imbaraga kabaraga cyane, kuko biba bitandukanye na kwa kundi wabifataga bisanzwe ufata for example. So akorobare urabona iyi ngiyi nari nkweretse wenda nk'uburyo ushobora gufata iri nota nk'iri ngiri, dore iyi ni sol majeri, sol mineri, sorry. Tuzagenda tubona ngo uyita majeri cyangwa mineri ugendeye kuki. Ahanini aha ngaho uba uri kugendera ku nota wafashe. Ntabwo ari mineri, ni majeri. Inota wafashe niryo riguha ngo inota wafashe niryo riguha ngo uri gucuranga irihe nota. Ni ukuvuga ngo hano iyi ni mi majeri, niyo wimura ukaza ugafatira hano. Niba ari mi majeri rero inota riyivaho ntabwo ryaba mineri, naryo riba ari majeri. Ibyo tuzagenda tubigarukaho tubona ngo ese amanota y'ibanze muri akorobare abantu baheraho bafata amanota ni ayahe. Hahandi uvuga ati iri nota ni majeri, iri ni mineri, ugendera kuki? Icyo ugenderaho naho uhereye urifata. Ni ukuvuga ngo niba nahereye kuri mi, iki nacyo ni ikintu ugomba kumenya. Amanota y'ibanze abantu baheraho biga korobare, hari mi majeri, iyi hari na mi noneho mineri, ubwo ni ugukuraho uru rutoki. Bivuze ngo niwimuka uzaza ufate gutya uru rutoki, n'ubundi ntahantu ruba rufashe. Uzabona muri akorobare hari ukuntu bafata gutya aya manota, bivuze ngo ni inota ryavuye kuri mi mineri, iryo nota rigomba kuba ari mineri naryo. Rero mi mineri ni izi ntoki ebyiri, izi ngizi nizo zafashe ya mi mineri. Noneho mu kwimuka tuzagenda tubona ngo iyo uvuye kuri mi ujya kuri fa, wava kuri fa ukajya kuri sol, wava kuri sol gutyo. Ikindi kintu ugomba kumenya ni icyo bita ni notion y'umuziki ngo ton na endo mi ton. Ibyo tuzagenda tubibona. Aha irindi nota nanone uheraho nari mvuze mi majeri gutya, mi majeri gutya ukigenda wimuka. Hari na mi rero mineri, mi mineri gukuraho urutoki, hari na ra mineri nawe ukimuka. Tuzagenda tubona ayo manota yariyo. Hari noneho na mi na ra majeri, iyo ra nari mvuzeho ni mineri, ubwo amanota yose arituruka hari abari amamineri. Hanyuma rero iyi ni ra noneho
majeri. Da majeri tuzabona ko ihinduka ubu ukaba wafata gutya inota. Ariko noneho ukaza guhima urutoki rumwe rugafata imirya yose itatu icyarimwe. So ahangaha nakwibutsa ko si abantu bakunze kumbaza si majeri ni iyi. Iyi ngiyi. Nuko ifatwa si majeri. Ufata izi uru rutoki rufata imirya itanu, uru rugafata imirya itatu. Ugacuranga. N'ubundi nosiyo y'ahantu ufatira imirya kugira ngo ivuge neza irakora. Irakora ni ugusa n'usubira inyuma. Iyi niyo si majeri. Habana si mineri rero noneho si mineri. Si mineri ubwo ni ukuvuga ngo yakurikiza mi mineri yazirya. Urutoki rwa rutarimo. Indi si majeri ni ugushyira urutoki ahangaha ku murya wa kabiri. Ku murya wa kabiri hano. Nayo ni si mineri. Aha ngaha ukurikije inota rya ra mineri. Ukurikije mi majeri, iyi nayo yaba si majeri. Ibyo byose tuzagenda tubisobanukirwa mu rwego rwo kugira ngo tumenye amakoro bare ni iki ava ku yahe manota. Ni amanota nubwo nkubwiye. Ra mineri, ra majeri, mi mineri, mi majeri. Ayo ni amanota y'ingenzi amakoro bare avaho. So ikindi nakubwira rero muri akoro bare, iyo ufata hano kuri manche cyangwa kuri nek uru rutoki rw'igikumwe rusa n'urufatiramo hagati. Rufatiramo hagati iyi manche cyangwa iyi nek ruyifatiramo hagati kugira ngo ugire ubushobozi bwo gufata neza gitari wumva ibihamye. Iyo rero noneho iyo urabona ubigereranyije n'uko ucuranga akoro bare iki gikumwe akoro simple sorry iki gikumwe kiba kiraha hejuru. Kiba gishobora no gufata imirya hano kugira ngo wenda ntuyibeshye wicuranga. Ariko iyo uri gucuranga koro bare iki gikumwe kiramanuka. Kiramanuka ni nacyo kiguha gukora ya angere druan, ya angere ya mfuruka igororotse nakubwiye. Ndumva icyo ari ikindi kintu cyo kwitaho. Ikindi cya kane ukwiye kumenya muri koro bare, ntuzavuge ngo nsanzwe mfata ra yangera ra wenda ra majeri gutya ngo nkoresha izi ntoki. Intoki zirahindagurika, niho hahandi uzasanga n'agahera gafatishwa. Ugasanga aho wari usanzwe ukoresha izi ntoki hafashe izi mu rwego rwo kugira ngo urundi rutoki rubare rufate ibindi. Muri ako rubare uko intoki zafataga muri ako simple ntabwo byitabwaho cyane. Ntibyitabwaho cyane bizagenda bihindagurika. Muri make rero menye ibi bintu bindi. Ako rubare ni iki? Muri ako rubare tuzakoresha amayahe manota y'ingenzi, amanota ane y'ingenzi. Muri akoro bare ugomba gushyiramo ya angle ya mfuruka igororotse. Ikindi muri akoro bare igikumwe gifatamo hagati kugira ngo ya mfuruka igororotse byorohe kuyikora. Kiramanuka kigafatamo hagati ni kuko igikumwe nicyo support yo gufata amanota. Ndumva rero ibyo ari ibintu bine by'ingenzi wakabaye uzi muri akoro bare nkakubwira nti. Niba ugiye gutangira kwiga akoro bare byiteho, hanyuma subscribing, liking, commenting na sharing. Niba turi kumwe Pareke Patrick tubicano chao chao. Ubutaha tuzatangira noneho tubona amanota ya koro bare ava ku nota rya mi majeri niyo tuzaheraho. Chao chao rero turi kumwe.